Nta nubwo nzapfa, mukobwa. Gira ibiganza gutya twereke abantu badukurikiye. Murabona ko ibiganza by'uyu mubyeyi byajemo amabavu kubera gutwara izi nkoni muri kureba. Nta mbago afite. Harya mukecuru, watubwiye ko ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 10. 10? 100. Imyaka 100. Watubwiye ko ufite imyaka 100 n'amezi n'ukwezi. Nzakuzanira irangamuntu rero. Murumva ko amaze gukura, afite imyaka 100 n'ukwezi kumwe. Murabona agendera ku nkoni ebyiri zatumye azana amabavu mu kiganza. Ubwo rero abantu bafite umutima wo gufasha twafatikanya kugira ngo tuzamushakire imbago agenderaho kugira ngo bimufashe ye gusaza yihuse. Murakoze. Uri kumva umerewe gute? Mbese ko ari iki gice kinyishe, iki gice nicyo kinyishe. Aha haraguru ntabwo hari, ariko iki gice wowe ukagira Imana cyaranyishe mbere. Vanamo icyo kintu. Ni iki wasaba abantu bakurikiye Gira Neza Wigendere? Ni iki kintu wifuza ko bagufasha wowe ubona tutabashije? Ndi kumva se. Ni iki kintu abantu bagukurikiye bagufasha wumva wabasaba cyaba gishoboka bakazagufasha? Njyewe ndashaka kugira ngo murebe ukuntu muzamfasha, bakajya bampa utwo kurya cyangwa se bakampa udufaranga ngahaha. Oya, ni icyo kurya, ubwo ni icyo kurya. None se wa mukecuru we, bakamenya ubuzima bwawe. Bakamenya ubuzima bwawe. Njyewe ahubwo narindi kuvuga ngo nzakubwira ubabwire bajye kunyuza mu cyuma barebe icyo kintu cyanciyemo kabiri. Guca mu cyuma. Ubwo turizera ko abadukurikiye hari igihe Imana izabakoreramo bakadufasha, noneho tukabasha no kukuvuza tukagucisha mu cyuma. Ngumva bakareba icyo kintu kinjogonyora kigatema gutya maze kigatema aya maguru. Bakunzi bagira Neza Wigendere TV, mureke dushyire hamwe turebe ko uyu mubyeyi twamubonera imbago, Uwiteka yanadushoboza tukazamucisha mu cyuma bakareba uko akaguru ke kameze. Ndahamya nashidikanya ko uko twahoze dufatanya mutadutererana, muri imfura cyane kandi aho mukura Imana ijye ihasubiza. Twe turi intumwa za rubanda, iyo mudutumye turatumika kandi twiyemeje kubikora kugira ngo dukomeze gufasha abatishoboye. Murabona ko uyu mubyeyi aba yashimishijwe no kuba yumva n'indirimbo y'Imana ko hari ikimufasha. Nshuti bavandimwe, wifuza kwifatanya natwe muri iki gikorwa cyo gufasha uyu mubyeyi, wandike muri comment, turaza kugufasha, tuguhe contact za Gira Neza Wigendere kugira ngo utange inkunga yawe. Nzagushakira Mwibuke gukora iradiyo rwose. Subscribe, like, share na comment, nayo ni inkunga ikomeye cyane. Abagira icyo batanga Uwiteka abahe umugisha, kandi n'abatakibonye Uwiteka abaronkeshe. Mukomeze kugira ibihe byiza.